Abagabo batanyaza abagore. Umugore uzi kurangiza ngira ngo yaba 1%. Hari n'umubizi muri mwese? Bose uri kuvuga ngo hagize umugabo uza akadukora ku mutwe yiwe, iyo mikoro uba utijugunya. Cyane, ubushagarira buzamuka nubu. Yego, ku Mana, ni ku ibere gusa. Ni ku ibere cyangwa se Twe mwese inshuti bakunze mudukurikira, reka twizeye ko meze neza rero, ari amahoro, ndetse nawe bitameze neza mukomeze kwihangana. Muri iyi si burya ibyiza ntabwo bizira rimwe, ndetse nta nubwo bizira ku bantu icyarimwe, ahubwo uyu munsi biba ari byiza, undi ari bibi, ejo ari bibi, ejo bikaba ari byiza, nuko bigenda mu buzima. Turi kumwe rero n'umutumirwa wacu Liliane. Umeze ute, Liliane? Meze neza. Umeze bo ko ndeba se wakonje, hari ikihe kibazo? Hari akabeho, hari Tubwire. akabeho. Buriya iyo bagiye kukurongora bigenda biti? Iyo bagiye kundongora? Ni gute ubigenza kugira ngo wumve ibyishimo kabisa, ewana byazamutse? Iyo umugabo agiye kundongora, ndamusaba. Akabanza. Ubundi ngewe sentiments zanjye ziba ku mabere kuri ruguru. Yego, ni ahantu habiri. Ni ahantu habiri. Niyo turufu mbega wabwira. Cyane. Bigakomeza bigenda bite rero sasa, kugira ngo n'abadukurikiye bumve umunezero w'umugore uturuka hehe? Umunezero w'umugore, ikintu cya mbere umugabo yakabaye agukorera ni ukugukarisa, nawe ukamukarisa. Ubwo aho wumva hagutera ubushyuhe, ugasaba umugabo ko ariho agukorera. Nawe ndahamya yuko uba uzi aho ubushyuhe bw'umugabo wawe buri. Buturuka. Ugomba kumukoraho, nawe akagukoraho ha hantu muziranyeho, wowe nawe, kubera ko ari ibanga ryawe n'umugore wawe cyangwa se n'umugabo wawe. Ugomba kumusaba akagukoraho, akagukorera imibonano mpuzabitsina neza, kubera ko muba mwabashije kuyitegura, muba mwabashije kuyitegura neza, buri umwe wese akaryoherwa, yaba umugore yaba umugabo. Buri umwe wese akaryoherwa. Okay, akaryoherwa, akagutegura. Aha abagabo se batabikora, niko wenda tuvuge wenda Liliane ushobora kuba wenda uziranye n'abasi nka byakunda, ntabwo wabura na babiri muziranye. Ese bose koko babikoze kimwe, cyangwa haba harimo uwa mbere n'uwa kabiri nk'uko bijya bivugwa no mu bagore? Habamo uwa mbere cyangwa se uwa kabiri. Ubwo uwa mbere ababikoze ati kugira ngo abagabo badukurikiye none ahangaha bazi kumenya ngo kugira ngo mbe uwa mbere ni iki nakorera umugore? Kugira ngo ube uwa mbere, kugira ngo ube uwa mbere, icyo wakorera umugore wawe, ugomba kumenya aho ubushyuhe bwe buhagurukira, akahakubwira, hanyuma ukahakora, ukamukarisa neza neza neza, kugeza hahandi umugore igitsina cye gitangira kuzamo. Ah, ururenda. Rurenda, hahandi ufata igitsina cyawe wagishyiramo, ukumva kirimo kiranyerera. Ukumva kirimo kiranyerera, niko wakabigenjeje. Abagore benshi se ko babaye nzumiye, ko kiragiye, ntabwo abagore benshi bakigira urwo rurenda. Sinzi ikibazo, ariko icyo kibazo nzakivuga kuko hariho abantu bakimbajije, nzakivugaho mbashyire hanze ko njye sindakabati. Ni ukuvuga ngo twikomereze. Hanyuma umuntu yamara kugira urwo rurenda, ukumva nyine kabisa, nibwo uba wumva ibyishimo bitangiye. Nibwo uba wumva ibyishimo biba bitangiye, kubera ko ubushyuhe bwawe buba bwazamutse ku rwego wumva ushaka, kubera ko umugabo wawe yagukoreje aho ushaka. Aho ushaka. None se kugira ngo urangize ni iyihe turufu? Urabona mu by'ukuri hariho abamama benshi batajya barangiza mu ngo zabo, ugasanga byanze burundu. Kugira ngo urangize, nihe système wumva wakoresha kugira ngo urangize mu by'ukuri wumve wishimye? Kugira ngo urangize, umugabo aranyaza, akakunyaza neza, agacumita, mbese ibintu byose akabivangavanga pe. Uruvange ni rwo rwiza, agacumita, akanyaza. Ubwo niba anyaje, ugomba kugerageza buryo ki umugabo wawe agomba kurangiza, nawe ukarangiza. Mbese mukarangiriza rimwe. Mbese Liliane, nk'umuntu udukurikiye none ahangaha, mu by'ukuri. Buriya icyo uraza kuba ukunda na mugenzi wawe araba agikunda, nka 50% abagore baraba babikunda. Ukunda iki mu gihe cyo gukora ku mibonano mpuzabitsina cyangwa se cyo kurongorana? Iyo ugeze mu gikorwa n'umugabo wawe, ukunda iki? Ukunda gucumite, ukunda kunyaze, ukunda atangira nyaza, ukunda iki, kugira ngo n'abadukurikiye baze kumviraho nabo babikunde? Aha, umugabo arabanza akanyaza, agacumita nyuma, gake gake. Ibanga ririmo kubanza kunyaza ni irihe? Kuko ubu none hariho abantu badukurikiye. Kubanza kunyaza, ibanga ririmo ni ukugira ngo niba na bwa buhehere buri mu gitsina cyawe, bwirimo imbere, burimo imbere, buze inyuma, hanyuma nayishyiramo ihite yirukanka. Ihite yirukanka, hanyuma acumite gakeya, ayikuremo, yongere anyaze, gutyo gutyo paka. Hari n'akandi kantu wenda aho ngaho, niba ntaguciye mu ryo wari uri kuvuga. Ibanga ririmo mu kugira ngo ubanze unyaze mbere ni uko hari igihe umugore aba amaze igihe kinini adakora imibonano mpuzabitsina, habamo infection. Ziriya infection ntoya, sinzi ukuntu twazita, ni ntoya, ntabwo ziba ari nyinshi cyane. Iyo ubanje ukanyaza, uba usa nkaho uri kugenda uzivana mu nzira. Ako kantu mukumve, mwa bagabo mwe, mujye mugerageza mubanze mugakore kugira ngo mutagira gute. Twikomereze, Liliane. Hanyuma noneho yarangiza akayishyiramo, bikagenda neza? Yego. Hanyuma ukaza kurangiza bigenze bite rero sasa? Hanyuma aranyaza, agacumita. Ubwo mu gihe cyo kurangiza, wumva ko ugiye kurangiza, uramubwira ati: "Chéri, nyaza." Nyaza, ntumutinye, nawe akakubwira. Hariho abagabo batavuga, hariho abagore batavuga. Umugabo ugasanga atashye yarakaye, ugasanga aje agarika nk'ihene. Hoya, kugarika nk'ihene ntabwo biba ari byo. Ntabwo aba ari byiza, nta nubwo byanatuma urangiza. Urabanza ugategura umugore wawe, niba ari akazi uvuyemo, akagutegura, akagufata neza, ukamubwira neza. Erega abagabo nabo, ubwo nabo ni abantu, yego, ariko hariho abagabo batabikora. Yego, none se wenda tutizimbye mu magambo, kuko tuba dufite iminota itari myinshi cyane, ni ukuvuga ngo kugira ngo wowe urangize, urangize ucumitwa, urangiza unyazwa, bagufashe ku kamoko k'ibere, biba byagenze bite? Kugira ngo uyu munsi none aha ngaha hariho umumama ushobora kuba udukurikiye akavuga ati: "Si abandi ko bavuga kurangiza bigenda biti?" Bambwirire, bigenda bite kugira ngo urangize wowe? Kugira ngo urangize, umugabo wawe arakunyaza. Ni ukuvuga ngo wowe urangiza ari uko ari kukunyaza? Eh. Ngira ngo mwabyumvishije, arangiza ari kumyaza. Ariko hari umumama wigeze twese kuganira, arambwira ati: "Jyewe ndangiza ari uko bari kuncumita." Ntaho na rimwe uracumitwa ngo urangize, cyangwa wumve uburyohe budasanzwe muri wowe? Bibaho cyane. Cyane cyane nk'iyo bimeze bite? Urengeye kuri kuvugira. Cyane cyane hari umuntu ugucumita akagera mwa bya byumba nyine, ukumva naho byabaye ngombwa warangiza. Akagucumita neza, nta mbaraga nyinshi, gake atari na gake. gakeya, ugasanga ibintu ni sawa. Yego. Okay, ngira ngo rero babyumvishije kandi babisobanukiwe. Mu by'ukuri habwirwa benshi hakumva bene yo. Ndakeka neza nashidikanya ko ufite icyo kibazo agiye kugikemura none ahangaha. Mwige kunyaza abagore banyu neza kugira ngo bajye bagera ku byishimo. Imana ikomeze rero ibahe umugisha. Bye. Murakoze. Yes.